Windeba. What? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, kwa jina la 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 Yesu, sohoka. Oh my Kwa God. jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rekera Mu izina gusenga rya mubwiye. Yesu, mu izina. Umwana wari utwise? Nese ibintu? Uyu ni umwana, uyu ni umwana. Ibi se ni ibiki? Uyu ni umwana. Kukubaza. Nyine ndakubaza, uyu ni umwana w'ubu wari utwise? Mana yacu, Mana ikomeye, Mana igira neza, urera kandi urakiranuka, ugira neza bugacya bukera. Mwami, turagushimye kandi turaguhimbaje, Data mwiza. Aka kanya ndasaba kugira ubwiza bwawe bumanuke, reka imbaraga zawe zihumure hano hantu, reka gukiranuka, Mwami, gusendere nk'amazi atemba kwitekera. Oh mu my izina rya God. Yesu, ndagusabye kugira ngo aka kanya icyubahiro cyawe kize kigote hano hantu. Haleluya, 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 haleluya! Umva Soni, Soni. Kara. Sonia. Karame. Umva hano, umva hano. Ko narinde gukiza utwanda mu Umva, umva hano, umva hano gatoya, ntabwo uri butinde. Kanzi. Papa. Ngwino. Karame. Ko wagira ngo ugiye kunsomera noneho. Ngwino hano. Kugira ngo seme. Umeze ute? Ndaho. Nari- Agira abanza usuhuze umwana. Itonde. Ntabwo ari ibyo ngibyo muhamagariye. Umuhamagariye iki? Ni ukuvuga ngo nari ndimo gusenga, ariko Imana irambwiye. Hari ikintu Imana imbwiye. Kimeze gute? Hari ikintu Imana imbwiye. Kimeze gute? Okay, ngiye kugusengera. Imana imbwiye kugusengera, noneho tukamenya ukuri kwa nyako. Kumeze gute se? Okay, reka musengere, reka musengere, nta kintu. Banza unsobanurire. Oya. Banza unsobanurire. Oya. Ubu jya. Imana irambwiye ngo musengere. Hagarara neza. Kuko hari n'abantu Hagarara basenga neza. bafite n'amadayimoni. Hagarara neza, njyewe ndasenga Imana yo mu ijuru. Hari abantu Tuza. basenga n'amadayimoni akaza. Tuza, tuza mu izina rya Oya. Yesu. Ntabwo ari bunsengere mu Tuza mu rugo. izina rya Yesu. Banza umbwire ujye. Tugiye gusengera uyu mwana. Hanyuma. Ntamukunda se? Reka tumusengere kugira ngo ubwiza bw'Imana bumubonekeho. Reka nawe abanze Uyu gusengera. mwana turamusengera ubwiza bw'Imana bumubonekeho, kandi ubwo azavuka azaba umunaziri w'Imana. Ntabwo ubyifuza? Amena. Oh, amen. Okay, hombeka amaso yawe. Reka. Hombeka amaso yawe, fata kunda. Oya. Yego, fata ahagana hasi unsigire nanjye aho gufata. Gutyo. Nawe se uramfatira ku nda? Ntabwo ugiye kugusengera. Ntese ko uransengera utamfasheho? Ariko uzi ko mpagaze mu cyimbo cy'Imana, uzi ko mpagaze mu cyimbo cya Yesu Kirisito. Ntabwo nkorera ku nda. Si umukobwa nzamugira. Umuntu- Okay, noneho ibyo nari ngiye kumwatura urabyanze? Urabyanze? Ndabona- Okay, mutwara uzabyara ikirungo. Ni ukuri, reka musengere. Ndetse ntabwo isengesho ashobora kuza. Oya. Ariko- Sha, oya sha, ibyo ngibyo ibintu byose ntukabifate mu mwuka. Nta kibazo. Fata ku nda rero. Ako se. Kandi uri hano kugira ngo wubahirize amategeko n'amabwiriza. Uri buyikoreho, ntabikoraho. Ariko sha, ubwo bushizi bw'isoni ko nyoka atabugira, wowe wabukuye? Nabwegeye mu bagabo. Mu bagabo nyine, iyo niyo karani nshaka kuwukuramo muki. Mu bagabo. Okay, hagarara neza mu izina rya Yesu, homeka amaso, windeba, windeba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, kwa jina la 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 Yesu, soka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rekera Mu izina gusenga rya mubwire. Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Inda yanjye igiye hehe? Wabibonye? Wabibonye ibyo nakubwiraga? Wabibonye ibyo nakubwiraga? Wabibonye? Uyu ni umwana wari utwise, uyu ni umwana wari utwise. Nese ibintu Uyu ni umwana, uyu ni umwana. Ibi se ni ibiki? Uyu ni umwana. Kukubaza. Nyine ndakubaza, uyu ni umwana w'ubu wari utwise? Eh, uramera neza mu izina rya Yesu. Ibi ni ibiki? Izina rya Yesu, wabibonye? Ako papa. Wabibonye? Papa. Wabibonye ibintu wari ufite mu nda? Banza ujye. Uyu yari umwana. Eh, uhererwa uvuga ngo umwana ngakumbuye ngo impeta ya se, ngakumbuye ngo ibiraha. Ubu se ndebera ibintu wari utwise. Ubu aya mazi yari umwana? Ahubwo ndakurega. Kuraho, kuraho, kuraho n'ibyo ngibyo. Uyu ni umwana wari utwise? Ahubwo unyiciye umwana. Uyu ni umwana wari utwise? Ndakurega, unyiciye umwana. Wabibonye? Izina rya Yesu. Unyiciye Inda umwana. z'abadiyasipora ni gutya zimera. Inda z'abadiyasipora ziba ari amazi. Uyu waba ari abana, ahubwo niwe ubishe. Oya, ubu inda z'abadiyasipora ziba zimeze gutya. Kugira umubyeyi gito biragatsindwa. Wabibonye? Urangijishije ngo ngundire umwana. Oya, ndeba, ndebera, ndebera igihe cyose wari umaze wari wuzuye amazi, nta n'isoni. Igihe cyose wari umaze wari wuzuye amazi. Ndajya kukurega. Kwa nguki? Ndajya kukurega gicucu. Ndebera kweri. Mu Ntabwo izina rya Yesu, va igira hano umusengere, ubwo buribwe bushire. Oya, ntabwo ntiwongera kunkoraho we. Garuka hano. Amasengesho y'abapagani. Garuka hano. Amasengesho y'abapagani. Garuka hano. Kobwa yabaye atera. Ndebera kweri, imitungo yanjye yari yarashiriye mu nda yuzuye amazi. Ngaho ngo ibiraha, ngaho imyenda nari naraguze. Izi ni inda z'abadiyasipora cyangwa ni gutya zimera? Imitungo yanjye yari yarashize bagura ibiraha, ngo abana ngo barabishaka, ngo ibiki n'ibiki. Sha Cyamahano, ushimwe, ushimwe rwose ko iki kintu ugikoze, ibi ngibi bikaba birangiye mu izina rya Yesu. Ngiye Mana ushimwe. Ngiye kuzana polisi na DASSO.